isi yaduteye mu bwoba natwe mu byukuri kubera uko twarezwe dufite ubwoba turashaka icyo dusingira abana kuruta icyo dusiga mu bana ibi ni ibintu mbabwira kenshi ntabwo umwana wawe akeneye ibyo umusigira kuruta ibyo umusigamo muraho neza turongeye kandi kugaruka kubana namwe kuri Irere TV tubahaye ikaze kandi tubashimira ko hano hamaze kuba iwanyu na hantu twese duhurira tugasangira tugasangizwa n'abantu b'Imana batandukanye kandi turacyahishiwe byinshi uyu munsi rero nkuko mwagiye munsaba bitandukanye kuganira ku buryo twarera abana bacu hari abantu batandukanye bagiye bama ibibazo ese umuntu yari yarera te se hari ukuntu wazatuganiriza kuri ibyo negeze ngira ngo no gutangaho isomo mu minsi yashize ariko uyu munsi ndagira ngo twongere turebemo koko nkuko mugenda mubimbaza ni ikintu kiri ngombwa ni ikintu nanjye nkeneye ni ikintu nawe ukeneye reka rero twese dufatanyirize hamwe kureba ese ni buryo ki twarera mw'abana bacu ni ikintu gikomeye kuko ni inshingano duhawe n'Imana hano ku isi tugomba gukora kandi tukayikora neza ntabwo byoroshye kuko natwe ubwacu dufite uko twarezwe dufite uko twakuze aho turi dufite ibiduhangayikishije dufite ibidukomeretsa dufite uko tubayeho mu buzima bwa buri munsi ntabwo byoroshye kuba utameze neza nawe ufite ibintu bikugoye noneho hakaza izindi nshingano zivuga ngo wowe sa naho usa n'uwiyibagiwe gatoya nubwo utiyibagiwe ariko nibura hari undi muntu ufite mu nshingano kwitaho ntabwo byoroshye reka dusabe Imana kugira ngo idushoboze Mwami Imana yacu turi imbere yawe turakwinginze ntabwo tuzi uko uru rubyaro waduhaye cyangwa urwo uzaduha twarurera turakwinginze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uze udusange buri mubyeyi ahari haba uri we cyangwa uzaba we utwumvishe twese tugira amatsiko yo kumenya ngo ese koko ubundi twakabigenje dute tugerageje mu bumenyi buke dufite ubundi twakabigenje dute Imana turakuraritse ngwino tugire inama ngwino duhe ingero ngwino duhe impanuro kandi unagende ku mutima uri mubyeyi udufashe kubikora nk'uko ubishaka mu izina rya Yesu Kristo amen nizeye neza yuko Imana yacu iri kumwe natwe kandi iri budushoboze dutangira natekereje cyane ku cyanditswe kiri mu gutegeka kwa kabiri ibice bitandatu uhereye ku murongo wa gatanu kugeza ku wa cumi n'umunani harimo amabwiriza atandukanye ariko asa n'agaragariza umuntu uko yagombye kubaho uvuga ngo utangira wumva ijambo ry'Imana rivuga ngo ukundishe Imana umutima wawe n'ubwenge bwawe n'ibitekerezo byawe iyo umanuka ayo magambo ugenda wumva atanga impanuro y'uko wabana n'abo mu rugo rwawe uko watoza uko kwandika amategeko y'Imana mu nzu yawe ku maboko yawe mu ruhanga rwawe ni ibintu bisa n'ibitoza umuntu njye mvuga ngo umubyeyi kuba aramutse abifite afite izo ndangagaciro z'ijambo ry'Imana afite ubwo buzima byamufasha ubwe kurera neza ibi rero nabitanga nk'impanuro ni byiza yuko mbere yuko turera tubanza kwikora mu murimo tugasaba n'Imana kudukora mu murimo kwango tube turi ku rwego rwiza rwo kubaha Imana no kubahisha abana bacu Imana twubaha ndongera kandi gusaba yuko ari byiza mu rugo ko twamenya inshingano zacu iyo tuzihereye kuri iri jambo ry'Imana bidufasha cyane iyo duhereye ku jambo ry'Imana kuvuga ati ariko se koko niba njyewe nkunze Imana n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose n'ibitekerezo byanjye byose nkaba rwose nshaka ko abo mu rugo rwanjye bamenya amategeko yayo nkayandika ku nzu yanjye nkaba umuntu w'Imana nkamenyekana noneho mu rugo rwanjye nk'umugabo nk'umugore inshingano zanjye nizihe ni byiza ko tumenya inshingano z'umugore nizihe inshingano z'umugabo nizihe mu burere bw'abana ese umugabo aratanga iki atanga iki mu rugo hari igihe usanga binyuranye ibyo umugabo yagatanze ari umugore ubitanga ibyo umugore yagatanze ari umugabo ubitanga ibyo biterwa n'uko twarezwe ibyo biterwa n'uko twakuze ibyo biterwa n'ibyo twagaburiwe ariko nanone ntabwo bivuze yuko igihe umugabo akugaragarije sinye y'uko ushobora kuba winjiye
wageze kure cyangwa se aho ngaho nawe yahagera bitavuze yuko wahagarika urugero urimo uratoza abana urimo urarera abana umugabo ashatse nko kubwira abana cyangwa se kugaragaza igitsure ibyo bitubaho twese nange bimbaho ukumva wawuzi yujya kubera impuhwe z'ububyeyi ukumva birakabije kubera impuhwe z'ububyeyi hari uburyo ubyitwaramo kuko arasa ashaka kubikora nabi ariko ari muri position ye ashaka gufasha abana aha rero dusobanukirwe ngo umugabo umubyeyi w'umupapa atanga icyerekezo mu rugo umubyeyi w'umupapa afite uburyo afite figaye iri mu rugo itanga protection umubyeyi w'umupapa afite uburyo abana bamutezeho umutekano ibi ngibi tubimenye twe gukora vice versa ngo usange turimo no kubipfa bizadufasha igihe buri muntu amenye icyo akeneweho mu burere bw'abana umubyeyi w'umumama akabimenya ngo aba bana bankeneyeho ingeso aba bana bankeneyeho impuhwe aba bana bankeneyeho kuba mama nk'aba bakambona nk'abahobera nk'abakoraho nk'abereka uburyo bwiza bwo kugira impuhwe kuba bikwiye bose ibyo bintu byose iyo tubifite biradufasha mu bijyanye n'uburere bw'abana twifuza mu byukuri iyo usomye ijambo ry'Imana muri Maraki ibice 2:15 avanga mbese Imana ntiyaremye umwe naho yari ifite umwuka usagutse icyatumye Imana iremo umwe ni iki nuko yashakaga urubyaro ruyubaha cyangwa se nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana nta kindi cyatumye Imana ifata ngo umugore umwe ikamuha umugabo yashakaga urubyaro rwubaha Imana yari ibizi yuko niba baba babiri niba batatu bane batanu bashobora kuzabamo amashyari hari ibintu byinshi byashoboraga kuba kandi bijya biba murabizi ibyo bigatuma abana batubaha Imana ndetse n'ingeso papa yagaragaje cyangwa ingeso mama yagaragaje igihe yabyaye abana batari ab'umubyeyi umwe ibyo bishobora kuba abuse cyangwa ihohotera ku buzima bw'umwana Imana cyangwa se ijambo ry'Imana rihamya ko Imana yari ifite umwuka usanzwe yashobora kuvuga ngo ntanze igihumbi ku mugabo umwe ntanze bitanu ku mugore umwe ariko iravuga ngo oya reka ngire umwe umugabo umwe n'umugore umwe bashyira ahantu mbakore nk'umuryango hanyuma mbaremere cyangwa mbarememo urubyaro bazarera rukanyubaha ni byiza rero yuko dutangira kubitekereza ese Imana irashaka ko aba bana tubarera dute nibi baduhaye yifuza ko dufata abana bacu bakubaha Imana bihereye kukubaha Imana kwacu noneho tumaze kubaha Imana abana bacu bubashya Imana turabikora gute kugira ngo mu mikurire yabo tubatoze ubuzima bwiza cyangwa uburere bwiza ahangaha nta kindi ni rya jambo ry'Imana riri muri mu migani 22:6 avuga ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo nta bundi buryo dushobora kurera abana keretse kubamenyereza kubatoza kubaba hafi kubarera kuba kuhaba nuvuga ngo kumenyereza bitandukanye no gushorera gusa cyangwa se no kumva ko nakubwiye birahagije ni urugendo rukomeye ariko tumenye ngo ni twebwe nk'ababyeyi niba koko dushaka kuriya musaruro tuvuga usanga muri iki gihe abantu benshi barimo kurira oya umwana wanjye naramugaburiye namutwaye ku ishuri naramubwiye nakoze ibi none yambereye ikirumbo cyangwa se ntibyavuyemo nk'uko nabitekerezaga nibyo ushobora gukora uko ushoboye kose rwose ukita ku mwana ugakora byose umwanzi akaza agateramo indi mbuto utateyemo ariko hamwe n'amasengesho hamwe no gutakira Imana hamwe no kuba urugero rwiza nibura ntiwicira urubanza nibura uravuga uti jyewe nakoze uruhare rwanjye uyu mwana sinigeze nsinda ndeba uyu mwana sinigeze nkubita mama wa ndeba uyu mwana sinigeze yewe naho nacitswe nkabikora nasabye imbabazi ntabwo nigeze nca inyuma ya mama we cyangwa ya papa we andeba hari ibyo ntakoze hari ububi ntakoze nakoze uko nshoboye kose ndinda ibyo nshobora kurinda rero sinza aho uyu mwanzi avuye mana ntabara birumvikana bitandukanye no guterera iyo ukumva kuri kumwe kubwira umwana icyo ushaka kwaba nyamara wowe atari cyo uri cyo urashaka kumusaruramo ikintu utigeze umubibamo reka rero tugerageze cyane
kuvuga ngo mana noneho tubikore dute ese iyo tuvuga gutoza guhana cyangwa se kudiscipline umwana tuba turimo kuvuga iki tuba turimo kuvuga usanga ari ibintu biboneka cyane mu nzego eshatu iyo ukoze ubusesenguzi bwabyo neza ni ugutanga amabwiriza icyo baba batubwira ni uguha umwana amabwiriza icya kabiri ni ukumutoza nyuma yo kumubwira ngo dore bigenda bitya noneho umutoza kubigendamo nibyo wamweretse amabwiriza akeneye wamweretse ibigenga urugo wamubwiye indangagaciro z'umuryango wanyu wamweretse indangagaciro z'ijambo ry'Imana wamubwiye uko agomba kwifata n'uko agomba kwitwara ayo ni amabwiriza wayamuhaye ariko noneho ugiye kumutoza ugiye kugendana nawe urwo rugendo mugiye kurujyanamo ntago umubwira ngo ntugatuka abaturanyi hanyuma wowe kumva batuka ntago umubwira ngo ntugasuhuze ngo ntugace ku muntu utamusuhuje hanyuma wowe akabona umuciyeho w'iminyoza ugomba kumubwira amabwiriza ariko ukanamutoza kuyabamo icya gatatu igihe aramutse ateshutse agakora ibyo utatekerezaga noneho ni igihe cyawe cyo kumukosora ni igihe cyo kumukosora ukoresheje urukundo ukoresheje ibintu bitandukanye kumwegera ukoresheje no kumunyuza hakanyafu niba ari ngombwa niko birivuga ngo nago kenda kumwica ni uburyo urimo kugerageza ubwo ibi bidakunze reka noneho nkora ibi ndahera he ese uyu muntu ukwiye kunyuzaho hakanyafu yagombye kubangana icyo afite imyaka ingahe ese munyujije hakanyafu meze nte namuhaye amabwiriza ndangije mbigendana namona we none ndamukosoye ndabona kumukosora ukubita arimo gucamo ndabona kumukosoza ikigi kumwicaza hasi ntibirimo gucamo ndabona kumushyira mu nguni bidacamo noneho ndabona wende kiri bukore ari akanyafu noneho nditse umutima nze kuvuga ngo noneho rero umwana wanjye dore ibi nibi inzego zose nagerageje iki n'iki byanze ubu rero ejo nzakuryamisha hasi nkukubite utunyafu tubiri urukundo mu guhana ntabwo ari ugufatwa gusa nk'ufashwe n'ikintu kikunize ugatinduka nk'urwana n'umuntu mugenzi wawe ibyo babyita ihohotera ntabwo ari ukurera rero turimo gutekereza ibi twibuke ko abanyarwanda bagiye batugira inama inkoni ivuna igufwa ntabwo ivuna ingeso icyo bashakaga kuvuga ni iki wamukubita ndetse ukaba wanamwica akaguma ari icyo ari cyo icyaba cyo w'imbere ntabwo ari icyo wowe wakoresheje ingufu zawe ni icyo wikozemo wowe ni uburyo mwagendanye aho niho yigira kuruta ibindi byose naho niyo wafata umuhini ukajya wirirwa umwiruka inyuma ahubwo urimo uramuha neza inzira zo kubikigomeke ibyo urimo gukora ntabwo ari kugirira akamaro abanyarwanda bakongera kuvuga ngo igiti kigororwa kikiri kibisi baba barimo kuvuga iki hera hasi ntabwo uzasinzira ngo umwana umwihorere umuhate ibiryo umwime umwanya mubaho mutari kumwe hanyuma igihe kimwe uzatinduke ubone yakoze ikintu runaka uhite wumva ari cyo gihe ugiye kurera oya rwose ndibaza ko bavuga ko nta ntene ibyibuha ku munsi w'isoko ntabwo washaka umusaruro gutya abantu bajya babikora akabaho atarera umwana akabaho baganira ibipfuye amaso byose umwana ari aho umwana agakura ari icyo ngicyo kidasobanutse hanyuma rimwe akazahura n'umwana w'umuturanyi wifashe neza akaza agacyurira umwana we ati kuki utameze nka kanaka kuki wowe utabaye gutya mu by'ukuri hari percentage runaka ababyeyi twakabaye twihingamo tugashyira mu bana bacu kandi rwose bikadufasha ababyeyi wisanga tuboneka cyane muri ubu burere dukoresha dukontrola abana dushyigikira abana uzasanga iyo umugabo adakontrola cyangwa se adakoresha ingufu nyinshi kugira ngo ibintu bijye mu murongo akoresha impuhwe nyinshi cyane ushobora gusanga umwe muri bo umugore cyangwa umugabo umwe akoresha impuhwe nyinshi cyane undi agakoresha gukontrola cyane agakoresha gushyiramo ingufu cyane mu bintu byose gutwaza igitugu mbese ugasanga ni ibintu bitugenga cyane iyo bavuga gukontrola ni iki ni uguhangana n'imyitwarire guhangana n'imyitwarire kano kana mbona kagenda mu bahungu cyane kazaba karaya ukagenda ugakubita kubera yuko wakabonanye gahagaze ahantu hari abahungu aka kana mbona kazaba kabwa kagahungu gahora gahagaze mu bakobwa mbese ugasanga igihe cyose arashakisha gukoresha ingufu ze guhangana n'imyitwarire yaba adakoze ibyo ugasanga umubyeyi arashyigikira cyangwa se gusapotinga umwana kumumenyesha ko akunzwe kuruta kumu
kumuhumurongo nibyo ubundi byo byombi twari tubikeneye twari dukeneye gushyigikira cyangwa se gufasha umwana kumwereka inzira kumukontrola kumuba hafi kumugaragariza koko ko ibyo bintu arimo atari byo ariko kandi tukanamukunda kandi byose bikaba ku rugero rwiza ababyeyi rero uzasanga tubikora muri ubu buryo ya ari ugukontrola no gushyigikira uzisanga rwose tubikora muri ubu buryo bune aho uzasanga ababyeyi bamwe bahana abana mu buryo bukomeye kandi batiteguye kuva kwizima bavuga ngo niba ndi umukubite ndamukubita kandi ndamukubita kugeza igihe umujinya wanjye uri bunshiriremo no kuvuga ngo uburakari bwose urabuterura ukaburuha ku mwana wawe uko akabaye na cya gikomere cy'inyuma iwa kitarangiye na bwa buzima bwawe bubishye na kwa kundi ku kazi bagusuzuguye na bya bindi byose ukuntu byagenze ukabiterura no kwa gutongana n'umugore cyangwa n'umugabo mwashyamiranye umujinya uracyari wose hanyuma umwana akabigwamo kuko habaye ikosa runaka maze ugahangana n'umwana rwose kandi niba hari ikintu yakoze ukumva ntabwo ugomba kuva ku izima njyewe ndagukubita ugasanga n'ubuzima twihaye ngo n'uburere ariko budasobanutse mu by'ukuri aho ugira utya ukabwira umwana wawe ngo ziba ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi birimo gusakuza muri njyewe so ziba kugira ngo mbashe guhumeka kora ibyo mvuze nonaha njyewe kashaka gushaka nk'akisobanura ugatinda ushaka kukare guhita ugakubita cyangwa se iki mbese ukakereka ko please niba navuze ziba ciceka vaha ugasanga waremye ikirere cy'ubwoba mu bana bawe abana bawe cyangwa se umwana wawe hari n'igihe uba warabyaye abana benshi ugasanga bamwe babashije kubirenga abandi babashije guhangana nabyo ariko hari utabibasha bikamwica rero ntabwo ari byiza yuko icyo kintu twagikora icyo nicyo tukimenye ngo hari igice cy'ababyeyi gikunda kurera muri ubu buryo ariko Imana idufashe kandi namwe mubimenye ko ntabwo urimo gufasha umwana wawe kubaho urimo uramufasha kubaho mu buzima bw'ubwoba abandi babyeyi usanga bakora uko bashoboye kose barimo kurera noneho bagasiganira abana ugasanga barimo barasigana oya shyira so bwira nyoko ibyo ngibyo bibwire nyoko bibwire so ugasanga umwana ameze nk'umupira uri mu kibuga wabuze uwukina ntago nta muntu n'umwe urimo gukurikirana uwo mwana ugasanga byamucanze afite homework yayishyira ku papa shyira nyoko yayishyira mama shyira so mwese mufite impamvu zanyu mufite uburakari bwanyu n'uburenganzira bwanyu so nta mwanya mufite hanyuma rero ikibazo cy'umwana ntago mushaka kuba involved kuko mwarakaye hanyuma umwana akajya aho hagati akajya azenguruka gutya mu by'ukuri uwo mwana murimo muramwica murimo muramuremamo kumva adatekanye byanze bikunze hari ahantu muri we hasuherewe ntabwo asobanukiwe n'iki kiraba arimo gukubitwa kandi ntazi arahorwa iki ibyo bintu birimo biramuremamo kudatekana azakura ari umwana udatekanye kandi mwibuke dukeneye umusaruro dukeneye kubasiga ari umurage dukeneye gusiga urundi rubyaro ruzaba rwubaha Imana rwakubaka itorero ndetse n'igihugu nk'uko muzi ko imitima yacu ibyifuza ikindi gice cya gatatu cy'ababyeyi noneho kima abana agaciro rwose akima umwana w'agaciro kubera televiziyo akima umwana w'agaciro kubera ibintu biri muri we arimo kudiringa nawe nawe ubwe akima umwana w'agaciro kubera ko hari inshuti bari kuvugana kuri telefone ntamwemerere na gatoya kugira ngo hari icyo avuga aho ugasanga aramusubiza ariko ubu ibintu byose birimo kumbaza nta bwenge ugira we ntabwo wabikora wenyine ubwo iyo homework abandi bana bose bagiye babisanga ababyeyi ubusa bafite ababyeyi bataba mu rugo baba bayikorewe nande ariko byanze bikunze umwana akisanga niwe ugomba kumenya uko ari bukemure ibibazo bye ukamutoza gutyo mwibuke ko hari aho duhurira nabyo igihe tubakenera ngo noneho batwumve tugasanga ntitwabumvise nta n'icyo bafite cyo kudusubiza ikindi ubundi buryo ababyeyi bajya bareramo bwa bundi bwa kane ari nabwo mbifuriza ndabinginze reka dufatanye kumva buno buryo ni uburyo bwo gushyigikira kandi duhana ni ukuvuga ngo ndagukunda mwana wanjye uri mwiza nakubyaye ngukeneye ndagushaka ubu buzima ndabusabira buri mubyeyi wese uri bwumve kino kiganiro mu izina rya Yesu Imana igushoboze kugira ngo wihingemo iyo abashakashatsi bavuga ibi bintu by'uburere basanga byaratangiye kera umuntu
atarabaho uwo mwana atarabaho umubyeyi arimo akura abitekerezaho rero muri bu kuko twakuze tuba twarahuye na byinshi pe birumvikana ariko twihingemo twishakemo ukuntu twashyigikira ukuntu twakunda ukuntu twahana ukuntu twatanga imbabazi ukuntu twabwira abana amagambo y'urukundo ukuntu twabashimira ukuntu twatuma biyakira bakagira umutekano bakamenya kuba ba responsible bakamenya kuba abana bafite inshingano ntibabeho nk'abantu bahungabanye gusa birirwa muri iyi si batazi ibyo ari byo bakumvuje bakaza bakaguhobera kugira ngo bakwikize bakakubwira ko bagukunda bakumanipira bakaguhunga se bakajya kuryama kuko bazi neza ko nta kiza n'ubundi kiri buguturukeho bakiga mayeri y'uburyo mwabana wowe ukagira ngo ibintu biratuje ariko mu byukuri utarakoze icyo wagombaga gukora reka rero Imana idufashe cyane ndabinginze tubisobanukirwe kurera ntabwo ari uguhana gusa kurera no gutoza kurera no gutanga instruction cyangwa se kwereka mu byukuri ko ibikenewe ngibi turabigendanamo kandi nunakosa niteguye kugukosora ndi hano ku bwawe reka umwana amenye ko afite aho abarizwa akunzwe kandi n'igihe akosheje ataciye nk'amabere n'icyo habereye n'ukugira ngo umufashe ibi ngibi nanone ndagira ngo ngarura ababyeyi mwibishyira mu mafaranga ntabwo ari amafaranga akenewe ntabwo ari igihe gihagije cyakindi mamutekereza ngo nta mwanya ukihaba oya nakanya gato n'ubuzima bwawe watoje nakanya gato gafite ubusobanuro mu buzima bwawe no mu buzima bw'umwana wawe aha rero kuki turera nabi kuki dusanga akenshi bitadukundiye ese nta buryo bubaho twakwitoza gukoreramo uyu mukoro uyu munsi ndagira ngo tugendane muri ibi bintu iyo umuntu atarashaka abafite inzozi hari inzozi twari dufite tutarashaka ukagenda mu ngo z'abantu ukabona bafite abana batanu ukabona bamwe bicara hejuru y'ameza ukabona abandi bari munsi y'ameza ukibwira mutima wawe ngo njyewe nimbyara ibyana bigenda gutya byirukanka gutya muri salo bizenguruka ntabwo njyewe nzabyemera njyewe sinumva ukuntu abantu bagira abana ukagira ngo bagira umwanda gusa njyewe ntabwo numva ukuntu umuntu abyara abana bameze batya ariko njyewe nindamukambyaye rwose Imana izamfashe nzabyara abahungu bwa mbere mbyara abakobwa bwa mbere se cyangwa mbyara abahungu n'abakobwa tujya tugira ibintu tuba twarasetinze tukiri abasore tukiri inkumi noneho tukaza kumera nk'abatengushwe igihe ibyo twibwiraga bitabaye urashatse uzi ko ugiye kubyara agakobwa niko ufite muri mayindi ibintu birashyushye wajya kubona ukabona ubaye nkajya kubyaye agahungu bwa kabiri ukabona ubaye nkajya kubyaye akandi gahungu bwa gatatu ukabona ubaye nkajya kubyaye akandi gahungu bwa kane ukabona ubyaye noneho murabizi ko tuba turi muri environment hari abaza bakakubwira bati ihebere ntago kobwa uzabyara kura ya maso rwose ushatse wirekerere ibintu bimeze nk'ibyo bikaba byinshi cyane mu matwi yawe none ugatangira gusa n'uwirakariye ugatangira no gusa n'udakunza abana bawe ndabinginze mu izina rya Yesu Kristo ndabinginze umwa ibyo wasetinze nibyo wari ufite koko ibyirota ariko ntabwo ari ahantu ugenda ngo uterure gutya niba ari umuhungu washaka ukabawonye umukobwa Imana ishime umwana n'umwana icyubahiro kibe cy'Imana hari abatabafite kandi niba waragize impamvu z'uko ugira utyo ukabona ntabwo uhise ubyara ni ukuri ndabinginga mubaze Imana musenge Imana niwumva Imana igusetinze mu mutima uvuga ngo hari akandi kana warera rwose wagafata ukakarera Imana yazaguha abawe ntabwo ntekereza ko kuba wareze wafashe umwana wundi wafashe agahinja katafite ukarera ukakarera bivuze yuko kwizera kwawe kwapfuye niba ubwo buntu bufite ntuzabikora ubwo buntu utabwumva ntuzabukore iryo ryutaryoshye cyangwa ubwo bushobozi ubwiyumvamo ariko igihe uzaba wumva ubishobora kubyara sinda gusa kubyara ni umutima wabyara inda yabyara ndakwinginze
twumve neza yuko twese dufite uburenganzira bwo kurera abantu Imana yaremye hanyuma kandi tugire no kwizera ko Imana yacu ishobora byose rwose yaduha n'urubyaro ariko abiduhaye iramutse baduhaye n'ukuri tubabera umugisha twe kubabuza amahoro rero igihe umaze noneho kumushyikira wa mwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa waba waramwe expectingaga cyangwa utaramwe expectingaga byaraciyemo ko wabyifuzaga cyangwa ukabona ntago bimeze uko wabyifuzaga ndagusabira kugira ngo umenye ngo dore uko tugiye kubarera ahangaha ni nkaho ari nayo conclusion ni ukuvuga ngo dore utuntu nabateguriye ni utuntu twakozweho n'ubushakashatsi n'abantu benshi ntabwo ari jyewe two dukwiye kwitaho twadufasha igihe umwana wawe ari hagati ya zero kugera ku myaka itanu uyu mwana ufite akanya keza ko kumuha cya cyerekezo twavugaga kora uko ushoboye kose wereke uyu mwana iki cyerekezo hahandi umunyarwanda avuga ngo uwibahetse aba arimo kubwira uwo mu mugongo cyangwa se kubwiriza uwo mu mugongo ni ukuvuga ngo aha niho ruzingiye bya bitekerezo byawe warwanye nabyo wabinesheje za expectations zawe warwanye nazo wazinesheje umwana rero guhera kuri zero kugeza imyaka itanu kora uko ushoboye umuhe icyerekezo umwe umukunde umukorere bya bindi byose wifuza ko byamubamo bya bindi byose bwa burere kwa gutoza tujya turangara vanga none se umwana ukiri muri iyi age ubuse wamutoza ute niba batoza imbwa niba bafata ingamiya bakayibwiriza amabwiriza ikazayagenderaho umwana Imana yahaye ubwonko wumva ute ko atatozwa yego yatozwa yamenyerezwa niko bibiliya yavuze reka bari cyo uvuga umugani wa Muzempyisi twe kuvuga gutoza reka tumenyereze wamumenyereza icyo ushaka kwaba cyo tugira umwanya wo gukora wo kumenya ko iki gice nicyo kumenyereza igice cya kabiri cyo guhera ku myaka itandatu kugeza kuri 12 ni igihe cyo kumukocinga cyangwa se gufasha umwana gukora icyo ushaka kwakora noneho ugiye kumutoza bya bindi twavuze aha hambere gutanga icyerekezo no kuvuga ngo ni ya instructions ugiye kumwereka amabwiriza hari ibintu ugenda ukora kareba ibintu byose urakora kareba ariko noneho ku myaka 6-12 noneho murakorana noneho ugiye gukora uko ushoboye kose umufashe gukora icyo ushaka ko akora nugera ku myaka 13 kugera ku 19 noneho ugiye kumushyigikira uramureka akore ariko uraho hafi kugira ngo ukosore ryakosora twumvise noneho urabuhari yoze ibintu umukosoro tudere wabyogeje nabi ariko wibuke ko hari imyaka ya mbere noneho wamubwiye ngo ngwino nkwereke uko turimo kubikora hahandi muzi yuko tujya dusohoka ndibaza baragiye babikora mu myaka yashizeho bozaga ibyombo bakawuzamo n'amakompyuta bumva bafashije ababyeyi ntako batagize mubyeyi yazaga kubita akenda kwica kubera ko mu by'ukuri asanze mu masahani haranzemo na computer ariko umwana yabikoraga avuga ati mama taraza arasanga kino gisahani cye cy'umukara nta kimutunganyirije hanyuma wowe waza ntuhite wumva ko yagize yashakaga gukora ibintu ngo umutoze ahubwo ugahita ufata ukahuranya ukamumerera nabi kuko nawe of course computer waruyiharaye reka rero twumve yuko ibi bice byose ni ibice byo kugendana n'umwana wacu tumusobanurira twumvisha neza icyo dukeneye imyaka 13 kugeza kuri 19 ni ahantu tugomba kwitondera cyane gushyigikira umwana tukamureka agakora rwose tutarimo kumufasha ariko turi aho hafi bitandukanye n'uwa 16-12 twafatanyaga nawe koza ibyombo twafatanyaga nawe twabikoraga twambwira ngo dore uko babigeze noneho uyu nguyu we arakora tureba turimo kuvuga ngo aho ngaho ariko tudakoraho turimo kubivuga gusa urugero wenda ni uguteka urwa mbere washyiragamo igitunguru ukambwira uti ngaho koroga cyangwa se mvanga ariko ubu noneho urimo uramubwira ngo ngaho kata igitunguru gishyire muri aho hafi ngo ati ntabwo ari uko bagikata ongera ukate gutya ubivuga gusa noneho tugeze ku gice cy'imyaka 20 kuzamura igihe wafashe izi stage zose ukazikora neza noneho ugeze igihe cyo kohereza ingabo cyangwa se kureka umwana wakagenda umeze nk'uwamuhaye imizi noneho bafite n'amababa
uyu mwana yaguruka akigendera ariko njye ababwira ngo yajya muri Amerika gakomeza kabaho kuko wamuhaye imizi yajya muri China yajya ahantu hehese yajya ahantu ha wenyine yajya cyangugu yajya gitarama yajya ahantu wenyine agakomeza kabaho ubuzima wamuhaye ubuzima ubu uburere wamuhaye communication mwagiranye yari nziza so azi gukomunika wamuhaye urukundo azi kurutanga wamuhaye kubaza wamuhaye freedom yo kuba yabaza ibibazo so ari free yabaza ntabwo wamubitse mu bwoba ku buryo arabizi neza kuva afite imyaka 0 kugeza kuri 5 iyi kintu kikubitaga hasi yarahubuka ko yabagazi ko ari wowe ukubise ngumi ku rukuta cyangwa se yabagazi ko ari wowe uje ukamugirira nabi hari ibintu byinshi bijya bibaho kubera uko duteye na stress dufite ntizwize dufata abana mu byiciro byabo ngo tubarere neza twabaremyemo bwa bwoba twabaremye umutekano mukeya ndumva ari nko muri ngira ngo muri Arusha numvise inkuru bavugaga ngo umwana umubyeyi yaramubwiye ngo nagende ngo asangire n'umwana ngo nagende ateka asangire n'umwana noneho ariko kubera ko umubyeyi yabivuze nta mwanya afite aravuga ngo genda ngo uteke ibiryo urye n'umwana so of course ata umwana asigara yibaza se ndateka ibiryo nje n'umwana gute ndateka ibiryo nje n'umwana gute arategeka nta mwanya wo kubaza umwana agasigara ameze gutya mama piga ni piga chakula ni kule na mtoto ntabwo azingo nibiki nta ntiwahabaye umwana wahabaye ngo umusubize utoya narimvuze gutya ugasanga umwana yakoze amakosa ariko mu byukuri ari we wabaye nyirabayazana cyangwa ntiyana yakoze ariko ntiyakoze nicyo wavugaga ariko afite ubwoba arimo aratitira kuko ntabwo yabashije kumva neza wamubitse mu bwoba ni ibiki dushaka gusiga mu mwana ndagira ngo mbabwire ngo niba hari icyo ushaka gusiga mu mwana isi yaduteye mu bwoba natwe mu byukuri kubera uko twarezwe dufite ubwoba turashaka icyo dusingira abana kuruta icyo dusiga mu bana ibi ni ibintu mbabwira kenshi ntabwo umwana wawe akeneye ibyo umusigira kuruta ibyo umusigamo nubwo ugize ibyo umusigira byamunezeza byaba ari byiza umwana asigaranye amazu byaba ari byiza umwana asigaranye amasambu byaba ari byiza ariko ntacyo wamusizemo ukimara gutambuka bakimara kumushyingura ukimara kurenga azatangirira ku cyambere akigurisha bagenzi bamufashe kubirya asoza agenza ibirenge nta n'inkweto yambaye ese icyo nicyo cyifuzo cyawe icyo usiga mu mwana gifite agaciro kuruta icyo umusigira ndabinginze reka ahangaha duhe abana agaciro kabo twige guha abana indangagaciro zabo twige kubwira abana iby'imyororokere yabo twige kubwira abana intego z'ubuzima bwabo abana babeho bafite agaciro Imana ibaha twe nk'ababyeyi tubaha sosiyete ibaha igihugu kibaha tubeho tutuma abana bacu bigirira confidence abana bacu bumva ari intwari njye mbona ababyeyi bakera barabikoraga mu byukuri hari iby'abacikaga ariko hari n'ibyo bakora ku mwana umubyeyi akakurema mu butwari akakubwira ko wowe warinda uyu muryango wowe igihugu ntabwo cyaterurwa ureba hari icyo wakora ku gihugu wowe hari icyo wakora ku itorero ry'Imana hari icyo wakora umuntu bakamuremamo icyizere akumva n'umugabo akumva n'umugore akumva n'umuntu waba umujyanama ukomeye hari ibyo babaremagamo kagati wowe nugenda uzaba ugiye kubaka ntabwo uzaba ugiye kugaruka uzaba nyina w'abana wowe hari ibintu bakoraga bifite koko ibibi byabyo ni byiza byabyo ariko percentage y'icyizere yo kubwira umuntu ko you can urashoboye ni umwanya ni ikiganiro ni urukundo ni kuba nawe uri inyangamugayo cyangwa nawe ufite indangagaciro rero ndabifuriza kuba ababyeyi beza ndabifuza kugerageza nanjye ndagerageza ntabwo ndagerayo ariko dufatanye ababyeyi b'abagabo n'ab'abagore ndagira ngo mbabwire ko umugore ntiyarera gusa ngo atange umusaruro umugabo ntiyarera gusa ngo atange umusaruro twembi turakenewe mu buzima bw'abana kugira ngo dutange umusaruro Imana ibahe umugisha cyane mwakoze kubana natwe ubutaha Imana nidushoboza tuzababwira noneho uburyo butandatu wakoresha kugira ngo utoze bufatika kugira ngo namwe mumenye se ni buryo ki noneho nakoresha rwose practical kugira ngo mbashe gutoza umwana ndetse na babandi mwambajije kubijyanye n'abatineja tuzaganira ese umwana w'umwangavu cyangwa w'ingimbi twamorera dute haru
uburyo buhari bwo kwikoramo umurimo no kukora mu mwana no gusenga bishobora gutuma abana bacu bagera ku rwego tubifuzaho basigara bafite akamaro tubabonamo umusaruro twari tubitezemo Imana ibahumugisha.